wa mukobwa we irekure winsebya irekure naje kuguswerera irembure shiri hane ayo bunyinu umve suzu mu mubiri wawe ni kwa kwenda zajya kuko wirekuye ubushagarira bwaje mu mubiri urumva ibintu byahindutse urarekura mazaze mu gihe ari kukunyaza mazaraza wowe nimba utirekuye rero ngo zibu n'umubiri wawe ugaragare muvoma zose uri gukora bigaragare ko ushaka iyo mibonano mpuzabitse ibyo bitabayeho ntabwo yakubitanga ayo mazaza ndetse navuge kuri uwo mukobwa kuri bumwe n'abagabo umugore bubatse mu gihe udahawe umugabo wawe gituba ubu rero sije iriho kandi nababaje abantu benshi bakibaza bati ngo umukobwa utarashaka cyangwa utarabyara ko hari n'abashatse ariko batarabyara bumva bagire umukobwa ni umukobwa utarabyara ngo nta mazi agira ntabwo anyara aho muri ibeshya umukobwa wese ni umugore ariko umugore wese si umukobwa kubera umukobwa ashobora kunyara akarusha wawo ndi wabyaye gatanu amazi ahubwo babikora bate icyo kibazo mubyibaze muri benshi kandi munansubize ariko ngenda kibabwiraho mu kanya mbanje kubasuhuza abakunzi ba Kivu Media TV nibisanzwe muri kumwe n'umukobwa wanyu Jojo ndabasaba gukanda subscribe like akazugira comment mukomeze musharinge no mu nshuti zanyu kugira ngo ibiganiro byose tubagezaho bibashe kubaryohera neza cyane insanganyamatsiko y'uyu munsi rero iragira iti umukobwa cyangwa umugore wabyaye ntatandukaniro mu gutanga igituba cyangwa mu kwirekura kw'amazi mu gihe ari gukorwa cya gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina hari umusore umwe yambwiye ati Jojo njyewe mfite umufaransa wanjye duteganya kubana ariko dukora imibonano mpuzabitsina uwo mukobwa kuva namurongora ntaranyara ndamucumita gusa nkumva wapi nakubita amazi habe n'igitonyanga arekura kandi mu by'ukuri ndamukunda ariko n'ubundi mu buzima bwanjye busanzwe nkunda umugore unyara barateganya kurushinga ariko umugore uwo mukobwa nanyara uwo muhungu kandi akunda amazi mu gukunda amazi urumva ko ateganya gushinga n'uwo mugore kandi aramukunda ntiyamureka uwo mukobwa ni iyihe nama mwamugira ko twavuze ko umukobwa anyara nta mukobwa utanyara kuko ashobora kunyara kurenza umugore ashobora kunyara amazi arenze y'umugore ufite abana batanu cyangwa icumi umukobwa utanyara gusa ku giti cyanjye ku mukobwa utirekura cyangwa ku mama barabyaye nawe akaba n'amazi afite nko bakabana n'umugabo we barongorana gusa nta mazi kandi umugabo yikundira amazi hari ukuntu gutanga ku bana ubundi mujye munabana mukundana bya nyabyo ikindi mubane mu gihe muri mu gikorwa mwese mwirekuye ese naza kuguha igituba uri sheri nawe urankunda muhungu ariko njyewe nibimfasheho nzaguha igituba nirekurira amazi ntabwo mbateranyije ariko mumbabarire muri komenti mumbare munsubirize uwo mukobwa cyangwa uwo muhungu hasi kugira ngo bamenye ukuri kuba bizwi abantu benshi baswerana n'abakobwa kandi batarabyaraho bakanyara amazi bakirekura neza cyane kabisa nta mukobwa utanyara ndabibabwiye ariko kuko ubu ntabwo nshinze umuhungu ko atazi kuyanyaza kuko murambabwira ati hari igihe umuhungu cyangwa umugabo we ataba azi gufata imboro ye cyangwa ngo amenye ukuntu anyazamo umugore we uwo muhungu agira ati njyewe nagiye njya guswera ahandi ariko shiri wanjye ndamukunda
naja guswera handi nkibonera amazi kandi shere wanjye naganya kubana nawe nkunda cyane nta na duke ubwo urumva urwo rugo koko ruzobakwara mukobwa mbabarira umwuga wa gituba wo fiance wawe wirekuye nyine bishaka uri muri muduri y'umuntu kukurongura uri muri mudu nabishaka guteza utabonyara amazi mujya bamuvuga ngo imisemburo ku mugore cyangwa ku mukobwa ibikora kuko mwese muba muhuje ibitsina muba muhuje ibintu byinshi ku mubiri rero wowe irekure mu gihe muri mu gikorwa nimba ari kukurongora vuga nimba ari kukurongora nyeganyega nyine wumve urabyumva umuntu wari iyo uri guswera umuntu ubona birimo neza araririmbura aravuga araseka akubwira avuga ibintu byinshi akanyuranya ariko uzuza uri kumucumita ameze gutya yipfuke mu maso ayo mazi azava hese none nimba umuswera yipfutse mu maso agaramye ameze gutya wapi niyire wa mukobwa we irekure winsebya irekure najya kuguswera ururembure sheri hane ayo bonyine mumve suzi mu mubiri wawe ni kwa kundi azajya kuko wirekuye ubushagarira bwaje mu mubiri urumva ibintu byahindutse urarekura amazi aze mu gihe ari kukunyaza amazi araza wowe nimba utirekuye rero ngo n'umubiri wawe ugaragare mu mvoma zose uri gukora bigaragare ko ushaka iyo mibonano mpuzabitsina ibyo bitabayeho ntabwo yakubita ngo ayo mazi aze ndetse navuge kuri uwo mukobwa kuri umwe n'abagore bubatse mu gihe udaha umugabo wawe igituba najya kukunyaza ngo wirekure nyine umupfu nimba uri no kwanga kuvuga kugira ngo abana cyangwa umukozi cyangwa abashyitsi batumva hari ukuntu ushobora no kwitsa ijwi ryawe ariko byibuze ukavuga ati mbirimo uri muri cya gikorwa runaka cy'imibonano mpuzabitsina runaka se ki mwese muyoboye ko nigisha kurongorana cy'imibonano mpuzabitsina guswerana mu gihe bari kugucumita cyangwa kukunyaza do be feeling abantu benshi bataka batandukanye hari abasakuza abaturanyi bakababaza ati byagenze gute hari abavuga ati riri buri muntu wese nyine hari abacuranga amaradiyo bakamariramo kugira batumve ayo majwi yabo ariko ku bamama bafite abana wenda baryama batinze ngo sinze ngo bari mu makuru bambe ngo sinze ngo ni iki mu gihe n'ubundi ugiye guha umugabo wa gito wihita wifata ngo sinze nyine mwereka ko biri mu kwandujya umushiri umwongorere hari ukuntu mujya mu gutwi ukamwongorera ukamubwira utugambo twiza nawe nyine ukaba ubirimo nawe akagusubiza bebe uranyara fresh asa azakunyaza umeze gutya umutima uri mu bindi uri gutekereza sinze wapi ujya kukimuha mujye mu gutwi ushaka kubitema akarimi wongere wike umere nk'aho birimo umubwire ati hani aho nyine uvuge gakeya muri slow kugira ngo abana nyine batabyumva tugeze twubaha abana ariko nimba uri kukimuha zirikana ko abo bana bahari ariko wirekure nanone ntabwo tugira ngo tubibyumvishe b'abana irekure nyine unamwongorere hani sheri umujya mu gutwi nyine umwereke ko birimo ni iki akunyaza ayo mazi ameneke nawe wa mukobwa we niko uzajya ubigenza ikintu nababwira cyo umugore wese si umukobwa ariko umukobwa si n'umugore kuko nta mukobwa uba utanyara ahubwo kubera ko ubu ngubu urukundo hari rutakiriho umuntu arajya uramukunda shiri ndagukunde pe ukaba uramukunze biba kenshi ku bakobwa kuko umuhungu we byibuze aranashyukwa bikagaragara ugasanga umuhungu abirimo ariko umukobwa ntabwo bimufasheho kandi nawe akakubwira ko agukunda ni ku muntu aragukunda ariko wajya kugwa gitubaye kubitamo iminota itatu ugomba yise cyuma wakubita utuzi ukatubura
ni ukubera ko abatabiri musuko batayafite kuko hari undi umuswera kayakura we iyubu bamukurikirane wende rero yagiye nko kuguca inyuma cyangwa guswerereye ukuntu bamucometa akirekura akanyara amatera ikamara iminsi itatu hanze kandi wowe yarayakwima nuko aba atabirimo mubwira ati shege nta ndi kukurongora birimo nuwo muswa shege wampaye amazi uko mbizi uko uyafite shere iki ni iki umubwira ati kuki mutabishaka ukubwira ati shege mba mbishaka yewe ge nakubwira ngo ngibyo byihorera ngo ngira vuba ngo shege burega ngo umuhanyara ngo umugore wabyaye kandi yagera ku ruhande kuri wa wundi nyina aba yumva yashebegeye nk'umurabiza abakobwa turi dushinze hari uwo ukunda hari abo ububeshya umwe ubeshya kandi ashaka gukunda by'ukuri araguswera ukamwima igituba neza kandi umubwira ko umukunda ariko umwe wowe washebegeye kandi nawe ntago agukunda kuko umuhungu agomba gushyukwa n'ubundi urakimuha aragiswe arakinyajije de umuteganya kurwubaka nuri kukimuha neza nuri kumwereka ukuntu bizaba bimeze hehe wayamuhaye se nimba yihurira n'uwo muntu ko kumwihera amazi kandi akaba avuga ko atakwanga wamuhaye igituba neza ukamunyarira wa musore wenda gukomeje ariko uwo mukobwa ni ukuri uyu munsi umubwire yakunyarire pe aguha amazi yirekura guha igituba bishaka kugira ngo ubashe gukomeza urukundo disi mukunda yo ndagukomeje inshuti zanjye komenti mumbabarire namwe uko mubyumva munsubirize uwo mukobwa mumbabarire muri rusange nyine dusangire kuko twese tuba turi hamwe dufatikanyije nkubwira nawe komenti.